abanyamakuru mugende kuri Gogo Search si ibintu Gogo mwese mwikuraho ibintu byose mwandiko Maritozi Sripe ese Maritozi Sripe ishobora gukora mu buryo bw'ubuki gogira guha ibintu byose njewe mu byukuri njewe kuko ndi rwemeza imirimo kandi Leta y'u Rwanda ikabidusaba kwihangira imirimo kubera ikibazo kiri ku isoko ryo mu Rwanda ubuki bwabuze bunahenze cyane njyewe naricaye n'umfudu science wanjye turicara dutekereza icyo twakora kuri ibyo bintu amazina yanjye nitwa Murekatete Console nkaba ndi umuyobozi wa kampani yitwa Tam Tam with Spices itunganya ibintu by'ibirungo mfite n'uruganda rukora vinega irazwi iri ku isoko rya Nyarugenge nkaba ndi umucuruzi nkaba ndi na rwiyemezamirimo nkora amasoko ya leta kuko ari umucuruzi ibintu yaranguye ku mugaragaro bifite etiketi y'inganda bikorerwamo mukananirwa gukurikirana ba nyiri inganda babikora mugakurikirana twebwe abacuruzi binakarengane mwamurenganya n'umuntu ku mugaragaro usanga umuntu mu bicuruzwa si ubuki acuruza gusa acuruza n'ibindi ukaza ukabikuramo siwigeze umumenyekesha ko ibyo bintu bitemewe uraje ubikuyemo n'uruganda rugeze mu iduka ryiwe ubwo buki buriho etiketi y'inganda bukorerwamo dufite ibintu ukaza kumwereka itangazamakuru kugira ngo isi yose imubone yuko hari umunyacyaha ntacyaha afite icyaha ni ikihe gucuruza ni icyaha muri igihugu mubitubwire niba ari icyaha tubimenye tukemporuta amakontineri mwarangiza mukadushyira ku mugaragaro ni ikihe cyaha umuntu yakoze njewe mu byukuri njewe kuko ndi rwemeza imirimo kandi Leta y'u Rwanda ikabidusaba kwihangira imirimo kubera ikibazo kiri ku isoko ryo mu Rwanda ubuki bwabuze bunahenze cyane njyewe naricaye n'umfudu science wanjye turicara dutekereza icyo twakora kuri ibyo bintu arambwira dushobora kwemporuta ubuki buturuka mu mahanga cyangwa se tukaba twabikora kubera yuko ibintu byo mu Rwanda inganda zemeye gukora ikintu turagenda njye mu Bushinwa ndagenda mvugana n'uruganda rwo mu Bushinwa rwitwa Sanitari nemporuta food grade yitwa Maritozi Maritozi ubundi ni ikinyesukari ushobora kugikoresha mu mwanya wo gusimbuza isukari kuko isukari ifite pourcentage ndende kuko cyo gifite pourcentage ifite 82% ni ukuvuga ngo niwanjye mu rugo niyo nkoresha ikintu nakoze navuganye n'uruganda runyereka icyo bita certificate of analysis yerekana ibyo bintu byabo uko bikoze certificate of analysis barayimpa njya muri minisante ndaprayinga ndadepoza minisante mikemezo impa icyemezo cyo kuzana izo Maritozi bampa risanse imponti ibintu ndabyemporuta bituruka mu gihugu cy'Ubushinwa nemporuta nibyo bita amafu ibyo bita za ibyo bita za amaforevas izo bita vanira mwese murabizi ibintu birimo amavanira uko babimeze bampa nibyo bita forever honey ku buryo ushobora kuko iyo Maritozi ubwayo ntago ari ubuki ikoze nk'ubuki iri transparent icyo ukora ni ugushyiramo icyo bita karameli donc ari ibintu byo mu nganda ikigahindura ibara cyonyine tutanyire kigahindura ibara ni ukuvuga ubikoresha mu buryo bwo gusimbura ubuki kuko ubwacyo kiba ari ikinyesukari ukagikoresha muri ubwo buryo ahubwo Leta y'u Rwanda ikintu nyisaba yakabaye ifasha igashyiramo ingufu muri ibyo bintu kuko mu Rwanda hari ikibazo cy'uko ubuki bwabuze ikindi cya kabiri impamvu bukanahenda kubera uburyo buhenda ni nayo mpamvu abantu babugura ugasanga baragenda bakabushyiramo amasukari kubera ubuke bw'ubuki kubera icyo uri hano none kuba kwakanye impamvu ndi hano njyewe baraje iwanjye ku ruganda ejo barampamagara bahasanga abakozi igihe sinari mpari barampamagara ngo baje iwanjye ngo babwiye ko nkora ubuki ikintu baje abayobozi polisi inzego za ribu inzego z'umurenge baraza binjira iwanjye ntago basanze iyo product ariyo yonyine ihakorerwa basanze n'izo vinega zihakorerwa hari umukozi wa minisante umukozi araza agira ibyambaza agira n'ibyambaza kuri ibyo bintu byose mwereka uko nagiye mbyishyiza mu gihugu mwereka nayo marisansi uko nagiye mbizana ibyo byose arabyandika
arangije aravuga ati twebwe ikintu tushaka kuba twavuga yuko ukicyaha wakoze kugeza kuri aka kanya warempolusi ibintu urabizana utangira gukora twe tutaraguha uburenganzira bwo kuba wagira gute washyira ku isoko nicyo cyaha tukurega cyonyine ariko mu byukuri iyo ukurikiranye urasanga nta cyaha mfite habe na kimwe nta cyaha mfite ahubwo leta y'u Rwanda yari kwiye kumfasha kuko nibicyo kinyesa ukari nkemporuta mu gihugu kikaba cyakora mu mwanya w'ubuki kigasimbura isukari kuko isukari ifite eforo ndende niki icyo cyari gisubizo cy'abantu barwaye diabete mu Rwanda kuko isukari yakiringaniye yego nyine ibyo byose reka nkubwire impamvu tuba tubisabye nabo iyo bajya kumpa iyo lisanse import baba babanje kuraka icyo kintu nta kibazo gifite kuko hari ibibazo babanza kumbaza nkabasubiza nabo bakambaza nkabasubiza bakabona kumpereza iyo lisanse yo kwemporuta si ubwa mbere izo kontineri nzizanye si n'ubwa yemwe n'ubu hari ziri mu nyanja ziri kuza mu gihugu cy'u Rwanda n'ubu lisanse barayimpaye yo kubizana kontineri ubu ngubu rwose izo kontineri ziri mu nzira zirimo ziraza lisanse barayimpaye muri uku kwezi kwa kangahe ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu barayimpaye maze igihe kingana iki wempo ibyo bintu maze igihe ni ukuvuga ngo nabitangiye mu kwezi kwa munani ku mwaka ushize nibwo nari nkibizana mu gihugu cy'u Rwanda cyari igisubizo ukeka ari iyihe mpamvu ubu ngubu babikurikiranye impamvu babikurikiranye ni ukuvuga ngo hari abantu bagura ubuki amakuru ufite hari abantu bagura ubuki ubuki babugura kubera kwa guhenda kubuki ku isoko mu Rwanda kuko nta buhari naho bwaturukaga muri Tanzania bukaba butari kwinjira noneho aho bugurirwa bakabugura ku mafaranga menshi noneho bo bakagira gute bakajya kubishyiramo icyo bitiswara ariko mu byukuri ibintu byanjye biri kiriya nta kibazo bifite marito zirahari karameli irahari amaforevazi yo gushyiramo ahindura atanga umuhumuro birahari nta kibazo cyangwa ibintu bifite ahubwo minisante nifashe noneho ibintu tubishyira ku mugaragaro ibintu bikorwe neza bitajemo ikibazo ubwo bushakashe namwe muri abanyamakuru mugende kuri Gogo Search si ibintu Gogo mwese mwikuraho ibintu byose mwandiko Marito Stripe ese Marito Stripe ishobora gukora mu buryo bw'ubuki gogira guha ibintu byose urayibaza uti se Marito Stripe hari ikibazo iteye ku buzima bwawe irakubwira ko nta kibazo ababishoboye basi bajye bakoresha iyo Marito Stripe igiciro cyabyo gihagaze gutugeranyije ni igiciro cyabyo kiri ku mafaranga make hejuru y'ubuki igiciro cyabyo kiba mu mafaranga ibihumbi bibiri kuko mu Bushinwa igiciro no kwemporuta ushyizeho no kubyinjiza mu gihugu gihagaze amafaranga nko mu gihumbi magana gigere Kigali gihagaze mu mafaranga igihumbi na magana atanu banyibeshyeho rwose banyibeshyeho kuko ntabwo bakabaye banzana aha hantu nta nubwo bishoboka ibintu njye nka rwiyemezamirimo umukozi rwiyemezamirimo umuntu leta yizera ikama n'amasoko yayo nuko banyize baranyizera ijana ku ijana ndi umucuruzwa uzwi ntabwo ndi pacapaca nishyura imisoro ya Rwanda Revenue ifite kampani yanjye ifite abakozi nkoresha ntabwo bakaba bampagaritse aha ahubwo bakaba babaye bambaza ngo ni gute ibintu tubikore gute kugira ngo ahubwo ibintu bigende neza ku buryo icyo kintu koko kigira agaciro mu gihugu cy'u Rwanda ariko ubwo iyo lisansi ntibashobora kuba barayibeshyeho bakanyuzwa ntabwo bayibeshyeho minisante yibeshya gute ntabwo bibeshye nimwe se ntabwo minisante yampaye lisansi imwe uko kontineri ije bampa lisansi uko kontineri ije bakampa lisansi uko kontineri ije bakampa lisansi ntabwo yigeze yibeshya kandi bajya kwimpa bamaze kubona yuko nta kibazo ibyo bintu bifite kwinjira mu gihugu n'uyu mugabo twabonye arimo avuga yuko bose ngomba kuvuga agahinda afite kuko ibi birababaje Gye ikibazo mfite Gye nitwa Murambazi Felix Cururiza Nyabugogo Nagiye kurangura nkuko nsanzwe ndangura ibindi bintu ndangura ubuki Murangura mu mujyi maze kuburangura ndabuzana bushyiraho ucururiza umunsi umusibejo nibwo ababishinzwe bageze iwanjye basanga ubuki buramanitse barangije bansaba kubumanura ndabumanura barangije hari ibibazo bambajije bambazaho mburangura ndabasobanurira byabaye ngombwa ko bansaba kubajyana aho hantu naburanguye mbagejejeyo mbatungira urutoki ndabereka binjira muri iryo duka kubera ko
Kubera ko hari irindi tsinda ryari ryazindukiye mu mujyi, abacuruzi bo mu mujyi babucuruza babimenye mbere babukura mu maduka yabo. Barangije bajya kubazayo uwo mucuruzi arabahakanira ko atariho naburanguye. Ariko kugeza ubu ngubu muri mashini ye harimo nomero ya tini namba yanjye yasohoreyeho ubwo buki. Inzego zibishinzwe zibishatse zabigenzura. Ikindi ubwo buki buriho etiketi igaragaza inganda bukorerwamo. Bashatse bakurikirana banyirizo nganda kuko twebwe turarangura uko bisanzwe. Ikindi icyo babashije kumbwira nuko bambwiye ngo bwakuwe ku isoko. Nge nabyo nigeze menyeshwa kumbaza ngo byace kuri televiziyo cyangwa radio. Abantu bose siko baba bumvishe radio cyangwa barebye amakuru. Ngewe rero nifuzaga ko kuba bwari ubwa mbere basanze icyo gicuruzwa mu iduka ryanjye kandi cyarakuwe ku isoko, bakagombye kuza bakabitwara bakabikuramo, barangiza bakamaro marike ko nazongera gucuruza ibyo bintu kuko byakuwe ku isoko. Hanyuma ikibazo umuntu yibaza nabivuze kuba barabisanze mu iduka ryanjye, ngewe narabiranguye, narigeze menyeshwa ko ibyo bintu byakuwe ku isoko. N'ubwa mbere bari bageze iwanjye barabisanga, kuko iyo njya kubimenya simba narabigumishije mu iduka ngo basange bimanitse. Nk'uko ababashije kubimenya mbere bagiye bagira gute babikura mu iduka. Uri umunyamuryango wa PSF. PSF nabwigeze babwire ibamenyesha, wenda mvuga muburiramo ko hari ikibazo cy'uko hari ubu kibugurishwa bitemewe. Nge magaze imbere y'Imana ibyo bintu n'ubwa mbere mbimenya ko ubwo buki butemewe. Nabimenya ari uko bageze iwanjye babusanga bumanitse, barambaza mbabwira igiciro batimanura. Nubwo nari mbimenye ariko usanzwe uzi ko mu buki hari abantu bashyiramo isukari. Ibyo kuvuga ngo ndabizi, kuba nari naburanguye bufite etiketi igaragaza yuko bukorerwa mu nganda runaka, nibaza ko ba nyirizo nganda aribo babazwa icyo kintu niba babushyiramo ubu isukari, niba batayishyiramo nge sinshinzwe kubimenya. Genda umucuruzi nk'uko njya kurangura n'ibindi bintu. Sindi ni narwo rwego navugaga ngo kuko bari bageze iwanjye bwa mbere bakabona icyo kintu, bakagombye kumaro marike bakambwira bati iki kintu cyakuwe ku isoko. Niba utarumvishe radio, niba nurebe televiziyo, kugeza ubu twebwe turakwisangiye turabikumenyekesheje ko ibi bintu bitakiri ku isoko. Bakambwira n'ubuki bwemewe nshobora kujya ndangura. Ibyo byose byagusigiye mande se babo bagiye kubirangura ugasanga. Oya, ikigaragara cyo kuko hari itsinda ryaje Nyabugogo kutureba, hari n'irindi ryari ryagiye mu mujyi. Byumvikana ko iryagiye mu mujyi abacuruzi bo mu mujyi bo babimenye bakabikuramo, kuko ngiyewe itsinda ryaje iwacu babiriwe batuzengurutsa Nyabugogo yose, batugejeje mu mujyi mu masaha 10 hagati ya saa 10 na saa 9. Byumvikana ko rero abo mu mujyi bo bari babimenye kare. Ngewe icya mbere nabanza gusaba ni ukurenganurwa kuri iryo kosa ryaba ryarabaye narizi. Ni ukuvuga ngo nacuruje ubuki bwakuwe ku isoko ariko narabashije kumenya ko bwakuwe ku isoko. Icyo nasabaga rero, ndamutse ndenganuwe nkakurwa mu buroko, ubwo buki sinakongera kubucuruza. Icyo nakora, najya njya kurangura ubuki namashije kwinjira mu nzego zibishinze bakanyereka ubuki bwemewe gucuruzwa ubwaribwo. Icyo kandi nanakibwira na bagenzi banjye turi kumwe hano.
Urangura gahehe? Mu mugi ku isoko ry'Inyarugenge. Ufite na fagitire byo? Fagitire ntayo nabashije kubona, ariko binjiye muri mashini yiwe babonda tiri namba yanjye ahubwo buki bwasohorewe kuri uwo mucuruzi kuko naranaherekanye. Ndabanga Venosti. Witwa? Nge ndabanga Venosti. Curiza mu mugi wa Kigali hari muri gare. Baje muri alimentation yanjye bansaba ubuki. Ubuki ndabumanura ni biro biri hagati ya 5 n'8. Byari byaranguye ku isoko Inyarugenge. Banyakana fagitire. Fagitire nayo ndayitanga. Iriho tini namba y'iduka na tini namba nanjye nkoresha. Iyo fagitire ndayerekana. Ni iduka bajya kurishaka. Ndetse nyiri duka bamuhamagaye bavuga ko ngo atitabye. Bahamagara muri PSF. PSF babwira ko imuzi ijya kubereka iryo duka byaranguyemo. Ariko birantangaza kubona ndi hano nk'umuntu wakoze icyaha kandi nderekana aho narangura ibicuruzwa. Ntabwo ari byo byonyine ncuruza, na alimentation babikuyemo. Niyo fagitire nabahaye iriho n'ibindi bintu naranguye mu iryo duka. Wewe waruzi ko byavuye babishinza ko bitujuje ubuziranenge. Ariko nkabaza nti ibintu bitujuje ubuziranenge bijya muri fagitire ya IBM? Kuko fagitire nabahaye nagureho ibyo bintu ni iriho IBM. Nawe uri hano bivuze ko namwe n'ubwo musinzwe mushinja abo murangurira kubera uko niko kure. Ahubwo nkibaza kuki badafata abo bantu kandi twamaze kwerekana iduka bicururizwamo, iduka bicururizwamo na nyirabyo. Kuko nubwo bavuga ngo atari hari nawe turamushaka zavuga impamvu yicuguru uretse gato mu gutse gato abo bantu niho twagiraga ngo umuse nkaho dutubwira urangura kwandi tubiri urangura oya iduka ngiyewe ntago ndizi zina kuko ngiye mba nimwe iduka ngatuma umukozi akanzanira fagitire ariko iryo duka natanze fagitire barariyamagara bananimenye sinana kubwira ngo nzu wari uwo mucuruzi ariko yanditseho ko ari Ministry Market ya Nyarugenge ndarengana kuko igicuruzwa ngiyewe nasanze ku isoko nkakirangurana nibindi nicyo najyanye mu iduka ndacuruza ubundi biramenyerewe ko yo hari ikintu cyakuye ku isoko cyangwa kibujijwe gucuruza ku isoko baduhitamo akarere ka Nyarugenge cyangwa se abashinzwe ibyo bintu niba ari kino kigo kibishinzwe kikaduha kikaduha itangazo ry'uko ibyo bintu bitemewe byakuye ku isoko tukaribona ariko twatumwe no kutubwira ngo byavuye ku isoko ngo byanyuze kuri televiziyo na radio kirahari kubigaragara kirahari none se ni gute werekana iyo ubwo buki ducuruza buriho etikete na nomero za telefone aha na nomero za telefone ndetse tubwirwa yuko uruganda rwabo ruri Kabuga nge n'uwamfashe yarambwiye ngo turabizi ko ababukora bahari naho bakorera turahaza ndavuga none muraduhora iki ko mutabaye ari bo mufata ngo mumerekane nitwa Alex Gisagara nk'abashinzwe ishami rishinzwe ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti mu kigo cya Rwanda FDA ingaruka ni uko twamenye ko hari abantu bacuruza ubuki babuvangiye babwitiye ubuki kandi buvangiye rero icyari kigamijwe ni ugufata ubwo buki tugasuzuma niba bwujuje ibisabwa ku buki bugomba kuba bufitemo hanyuma twasanga koko ubwo buki butarimo ibyo bavangiye tukaba twabemera kubusubiza ku isoko urabona ubuki buba burimo isukari bita fructose iri sempre nk'uyu mudamu aho avuga wumvise ko ibyo azana ari maltose ni isukari nk'isukari dusanzwe tu rero iyo ufashe iyo sukari iri kompuregisi ukayita ubuki wa muntu urwaye diyabete cyangwa n'abandi bakuze badashaka kunywa isukari bakanywa ubuki bazi ngo baranywa ubuki kandi barimo banywa ya sukari bahunze urumva ububeshya abanyarwanda so ariyo mpamvu twafashe icyemezo cyo gusuzuma ubuki bwose buri ku isoko kugira ngo tumenye ubuki bw'umwimerere butavangiye ni ubuhe nitumara kubumenya ubwo twafashe bwose twabujyanye muri labo
turimo turapima kureba ko utavangiye. Ubwo dusanga butavangiye turabemera bakomeze bacuruze, ariko batangire noneho bubahirize ibisabwa na Rwanda FDA kugira ngo gicuruzwa cye kijye ku isoko mu buryo bwemewe. Baravuga yuko ngo nk'abacuruzi badetaya ari bari hano mu gihe inganda zikorwa ubuki bacuruza zo mutegeze mubasha kuzigenzura. Oya, twarazigenzuye hose hamwe, twagenzuye ahantu hagera muri 76. Muri izo harimo inganda 6 nabo bandi batoya badetaye. So bose twagiye tubifatanye. Nk'uyu mudamu uvuye hano ni uruganda, afite uruganda. Hari n'undi ufite uruganda, polisi na RIB barimo gushakisha watorotse, ari nabwo twari twakuye ku isoko. Rero turashaka ngo Abanyarwanda banywe ubuki, ari ubuki. Ushaka kunywa ubuki anywa ubuki, kandi ari ubuki koko. Ushaka kunywa isukari nawe anywa isukari, azi ko ari isukari. Nk'ibyo uyu mudamu yavugaga, ibyo yazanye abikoramo produit akayita ubuki, kandi ari isukari isanzwe, akavangamo na biriya bintu. Ibyo ntabwo biri mu bikoze ubuki. Ubwo rero urumva nicyo cyaha afite. Ikindi avuga kuba yarahawe uburenganzira bwo kubyinjiza, ibyo yinjije bikora ibindi bintu byemewe. Icyaha afite ni uko yabikoresheje kubyita ubuki kandi atari ubuki. Hanyuma hari uruganda bagaragaje rukorera Kabuga, nyirarwo niwo ngo yaraburiwe irengero, bimeze bite? Ni uwo nguwo ukora ubuki bwitwa Honey Hive. Ari naho twasohoye itangazo rikura ku isoko, kuko twari tumaze kumenya ko afata amazi n'isukari isanzwe agateka agashyiramo n'ibindi bintu kugira ngo bufate bugire ibara, agashyira ku isoko yabyise ubuki. Urumva nta ukingira ikibaba, uretse icyo turimo dukora ni ukugira ngo Abanyarwanda banywe ibintu bibereye ubuzima bwabo. Iki ni ikigo cya Minisante gishinzwe kurengera Abanyarwanda ku bintu byabagiraho ingaruka. Rero ubuki bwose umuntu uzaba ukora ubuki ntawe tuzabangamira. Icyangombwa tugiye kubipima, uwo dusanga akora ubuki bwujuje ubuziranenge aremererwa acuruza. Ariko uri hano wese, mwabonye uri hano wese, nuko yari afite ibintu bigaragara ko ibyo acuruza atari ubuki. Akanywa ubuki azi ngo ni ubuki kandi ari isukari, urumva ingaruka ziraho Abanyarwanda bagira. Mu gihe hari ubuki bwemewe n'ubutemewe, umuturage ko bukene ari benshi azagurwa n'iki ubwemewe cyangwa azagurwa n'iki ubutemewe? Urakaze, ubu ubuki bwose twagiye twafashe amoko 15 agera kuri 15 twajyanye muri labo. Ubwo dusanga brandi runaka yujuje standard zisabwa ku buki, turabusubiza ku isoko, turahita dukora n'urutonde rw'ubuki bwemewe n'amazina yarwo n'inganda zibukora, hanyuma tubishyire ku mbuga abantu bose bageraho, dutange n'itangazo no kuri televiziyo. Ariko hari ikibazo, hanyuma nyuma ibyo ni iby'agateganyo muri iki gihe, ariko uburyo burambye ubundi igicuruzwa cyose kigomba kuzanwa muri Rwanda FDA kigasuzumwa. Niba ari ubuki tukamenya umuntu uko ujya gukora igicuruzwa aba afite standard agenderaho yo gukora icyo kintu, tuzasuzuma dukurikije ya standard akurikije, turebe byujuje ibisabwa byose. Nidusanga byujuje ibisabwa byose tuzamuha cyitwa registration certificate, dushyireho na mark kuri icyo gicuruzwa cye kigaragaza ko icyo kintu cya pasinze cyangwa cyemewe. So umunyarwanda uzaba ufite azajya abona ikirango cya Rwanda FDA kiriho R ngufi, icyo gicuruzwa kizaba cyemewe, ku buryo umuguzi wese azashobora no ufite telefoni smart ashobora guskaninga akamenya iki kintu gifite ubuziranenge kiremewe na Rwanda FDA. Ariko mubona mudashyira intege, mutafite intege nke mu kugaragaza ibicuruzwa byemewe n'ibitemewe, kuko abantu baravuga ngo muravuga ko mubicisha kuri televiziyo ariko abantu bose siko bayireba, mubona nta ntege nke mwebwe mwifitemo? Navuga ko ari nta ntege nke. Ubundi buri muntu wese ugiye kujya mu bucuruzi, ugiye gucuruza ikintu runaka, urabanza wowe ukiyinforoma ukamenya amategeko agenga icyo kintu.
ntabwo upfa kubyuka ngo ushyire ikintu ku isoko nawe uba wumva ko hari urwego rukontrola ibyo ugiye gucuruza cyangwa ibyo ugiye gukora rero biri mu nshingano za buri munyarwanda ushaka gucuruza kubanza akamenya amategeko ari ahari agenga icyo kintu kugira ngo ayubahirize dusoza mu mvugo y'uyu mugore aragaragaza neza ko ibintu yazanye tujyarebwe n'abasiyentifike bikagaragaza ko nta kintu twari ubuzima ndetse abubiti buri mwebwe nibyo mwita uburozi rero ntabyo twise uburozi uwo mudamu nk'uko nabisobanuye niba twaramuhaye uburenganzira yavuze ko yazanye maltos hazana za carmel bikora ibintu nawe yabyivugiye akora ibindi bitandukanye za vinegar n'ibindi izo ushobora kuba ingredients z'ibindi bintu byemewe ubikonsoma azi ko akonsoma icyo kintu ariko icyaha afite nuko niba twaramuhaye uburenganzira bwo kuzana ibyo bintu akaba abikoramo ubuki ubinywa akanywa azi ngo ni ubuki kandi atari ubuki nicyo kibazo kandi bigaragara nawe yarabyisinye nawe uwo bafashe wese nuko yabaga yavuze ati mvanga iki n'iki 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 akanabisinyira kuri peve urumva yenda icyo navuga nabwira n'abanyarwanda bose barya ubuki bakoresha ubuki buvangiye cyane cyane muri bubone ku mashusho muri bufate ubwo twagiye dufata usanga bwarazanye ifuru buba butangiye kubira buba butangiye gushya fermentation ubuki butavangiye ntabwo bugira iyo sinyi rero iyo buvangiye washyizemo isukari buba butangiye gushya nka bya bindi inzoga ishya bigatangira kuzana ifuro bigatangira guhindura ibara rero muri iki gihe umunyarwanda ushaka gukoresha ubuki arebe kuri website ya Rwanda FDA turapibriyaho urutonde rw'amoko y'ubuki yemewe mu gihe ba bandi bemewe barimo bubahiriza ibisabwa kugira ngo ubuki bwabo busuzumwe bahabwe ya QR code ariyo wa muguzi azajya arebaho kugira ngo amenye ko ubwo buki agiye kugura bwuje ubuziranenge mwaramutse aba mubona twerekanye aba bantu uko ari barindwi ni abantu bafatiwe mu gikorwa igikorwa cyo kurwanya product cyangwa ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge biba byarakozwe mu buryo butemewe n'amategeko twahereye ku gikorwa cy'ubuki ubuki butujuje ubuziranenge akaba ari bwo ubungubu turi kureba mu masoko hose no mu marimentation ndetse n'ababikora kureba niba byujuje ubuziranenge cyangwa bitujuje ubuziranenge iki gikorwa kizakomeza no ku bindi bicuruzwa izindi product ndetse kizakomeza no mu gihugu hose ni igikorwa kigamije gukura ibyo bicuruzwa byose bituje ubuziranenge ku isoko ngira ngo ikigomba kumvikana hano si uguca abantu intege cyangwa se si ukumvisha abantu ko ubuki ari bubi ni abantu bakeya bigana ubuki bakabushyira ku isoko butujuje ubuziranenge ubuki turabizi ko ni igicuruzwa cyiza ubuki ni produit nziza igira ubuzima bwiza ku mubiri akaba ariyo mpamvu rero tutifuza ko hagira abantu na bakeya bashobora kuvangira icyo gicuruzwa cy'ubuki kuko turabizi neza ko ubuki bw'i Rwanda ari ubuki bwiza rero turarwanya abo bantu bose bashaka kubuvangira bashaka kuzana ubuki butari bwiza butuje ubuziranenge ku isoko ntabwo twavuze ngo ntangira navuze nti twahereye ku buki tuzakomeza no ku bindi bicuruzwa ntabwo muri gahunda za RIB ifite inshingano zo kurwanya ibyaha ibyo ari byo byose ushobora guhera ku buki none ejo ushobora guhera ku kindi gicuruzwa
ariko nta mpamvu yihariye twavuga ngo twahere ku buki kuko biza ni gahunda izakomeza mu gihugu hose no kubicuruzwa ibyo ari byose benshi mu bafashwe n'abacuruzi bakiriritse bakavuga ko bafite ababiranga bafite amafakturi yabo abo babiranga rero iperereza rirakomeje investigation n'ikiberaho ndetse n'iki gikorwa ntabwo ari umunsi kibaye ngo kirangire kirakomeza ejo jo bundi dushobora no kubahamagara tubereka n'abandi mukanya nitumara kuva hano turajya kubereka inganda turajya kubereka uruganda urwo ruganda rukora ubwo buki butemewe kugira ngo namwe musobanukirwe mugeze ku banyarwanda basobanukirwe ikemewe n'ikitemewe ahandi wavuze mbere wabashijwe yavuga ati ufite ibyemezo nahawe na minisante mfite uruganda ndasora atiriji yanyibeshye birashoboka yuko mu bugenzacyaha bwanyu ushobora kwibeshya ku muntu wenda ntabwo twibeshya mbere y'uko ufatwa hari ibikorwa bibanziriza ko umuntu afatwa hari iperereza iyo tumaze gutahura ibikorwa niba kanaka akora ibikorwa bigize icyaha nibwo dufata indi ntambwe yo kugira ngo afatwe gusa hariho n'abandi bantu bagaragaza bahabwa ibyangombwa byo gukora neza hanyuma ariko bakarengaho bakajya bakora ibitemewe iperereza rirakomeje nicyo navuze nti iperereza rirakomeje tuzagenda tubigaragaza bose namwe ubwanyu nimugera kuri urwo ruganda muraza gusobanukirwa abanyarwanda bari busobanukirwe barebe ko ibikorwa koko igitumye bafatwa bataziza ubusa amategeko icyo ateganya ku byanka biriya aba barakurikiranwa n'ingingo ebyiri ariyo bita guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa gushegesha ubuzima ndetse gukora kugurisha gutanga ibintu bibujijwe mu buvuzi bihanwa hagati y'imyaka ibiri ndetse bitarengeje imyaka umwaka umwe n'imyaka ibiri ibyo bihano ndetse hakiyongeraho n'amande hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni eshanu ubutumwa dutanga ni uko tubwira abanyarwanda ko batagomba gukuka umutima ubu ni ubuki buke ni abantu bake bari kuvangira ubuki bw'i Rwanda ntabwo ari ubuki bwose ni bukeya mu buki bw'i Rwanda turasaba abantu baduhe amakuru y'aho babona ibyo bikorwa bitemewe n'amategeko ndetse dutanga n'ubutumwa kuri aba bacuruzi bose bishora muri ibi bikorwa bazi neza ko bitemewe n'amategeko hari ingaruka zirahari cyane nk'ingaruka y'igihombo murabona nk'abariya n'akababaro bavuganaga nuko babona ari igihombo cyabagezeho kuba barashoye turagusaba rero nk'umucuruzi shora mu bintu byemewe n'amategeko nawe muturage turagusaba gutanga amakuru kuri ibi byaha nk'ibi ngibi mubona bitemewe ndetse twese ikigamijwe n'ineza ya rubanda ikigamijwe nuko dukoresha ibikoresho dukoresha product cyangwa ibiribwa n'ibinyobwa byujuje ubuziranenge bitagira ingaruka iyo ari yo yose